Ngiye abira bintu nabibonye ngira ngo nukubeshya. Umuntu wa mbere wabipostinze yashyizeho ifoto gusa. Ngira ngo ni bya bindi by'abantu bashaka gushyira agatwiko. Nanjye nabyemeye ngiye kuri space mu kanya kashize Godfather yakoraga space. Niho navuze nti ibi bintu. Usanga yapostinze video. Ntabwo ari ka gatwiko k'abantu. Nasanze yapostinze video ndavuga ni mu. Karabaye. Bya bintu nukuri. Ngiye numiwe. Numiwe ariko nge ikintu cy'ambere ndi kubona abantu bameze ba iki ni ikimenyetso kigaragaza ko ya mibare ya minisante yuko abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe ubwo kabera rakenewe hano hantu kabera rakenewe kizanye abantu kabera yaraje ravuga ati abantu bambara ubusa ibi bintu bibi byinjiremo bambikwa ipingu abantu bavuza induru buri muntu wese afite uburyo bwo kwambara bwe no mu muco nyarwanda bambaraga inshabureke n'ibiki abantu bamuvugiriza induru ariko nge nabonye ko kabera kenewe kuri iki kintu kabera kenewe kabera garuke pe ikindi kintu cyari kikabije pe ubona ko rwose leta y'u Rwanda yakoze cyari gikwiriye ibi bintu byo kwamamaza amavuriro umuntu agiye hari ayobeje abantu ahubwo aba bantu sinzi impamvu bajye gukurikirana sinzi impamvu abantu bajye gukurikirana bayongwe basize banyira aya mavuriro ariko ubundi ujya wumva ibyo bamamaza nyine nibyo nari ngiye kukubwira buriya n'ubwambuzi bushukana abantu bafite aya mavuriro nabo bagakwiye gukurikirana kongiye kubakira mu mwese mukurikirana ibiganiro bya Queer Times aha ngaha turi ni kuri Shami Apartment Hotel tukaba twongeye kubibutsa yuko bafite serivisi nziza ibyumba byo kuraramo ndetse n'ahantu heza ho kuba uri utuje kandi ndakwakiriye Kamariza urakoze cyane ongeraho ko kuri Shami Apartment Hotel ari ahantu hegere umuhanda nta stress ama apartment menshi usanga afite ibibazo byo kuba ari ahantu hari abanesha bishyize uko ama apartment agomba kuba ari kure y'umujyi cyaro ariko hano ni hafi y'umujyi ikindi cya kabiri ni ku muryango ni kabu kandi hari na parking hari nyinshi tujya tubona ziba zihari zidafite ama parking waba winjiyemo kabura ahantu urazi imodoka ukajya kuyicumbikisha ariko Shami Apartment Hotel ifite ibiti bizana amahumbezi sana aha ngaho hari uri kumwe na Sheri ibintu ni wane kabisa biri mu bintu bya mbere nakundi hano okay rero Kamariza ndagira ngo tukwakire kuri nkuko tumaze gukwakira kuri kamera za Queer Times hari amakuru ari kugenda agiriwe acara hanze aha guturuka ejo kugeza uyu munsi ndagira ngo dutangire tuyasasanuramo gake kandi nzi neza yuko hari ayo ufite bugufi bwawe twatangiriraho amakuru ari kuri iyi mihanda yo ugiye kuyacamo yose ntabwo wayarangiza ariko turaza kunyuriramo abanyarwanda ayingenzi izuba rimereye nabo abantu izuba ryavuye umunsi umwe rirabasaza umbwire ngo imvura nihita ukwa kabiri tukakwinjiramo iyi Kigali biraba bimeze gute ubushye burabirukansa noneho iyi Kigali biraba bimeze gute niba umuntu ari kwifata akajya hano ni isoko imbere y'imbaga y'abantu bagera mu gihumbi akabisoza agafata umukobwa agahenesha hariya dore bwo ni ukunda kuvuga ngo mu kimansiro barabahenesha ngo agatega ugutwi akumviriza niba umuntu atangiye gufata umuntu koko mu by'ukuri mu bantu barenga igihumbi agahenesha mu muhanda biraza kugenda gute izuba n'iriva njyewe rero akavura kakigwa izuba n'iriva biri bugende gute njyewe abira bintu nabibonye ngira ngo nukubeshya umuntu wa mbere wabipostinze yashyizeho ifoto gusa ngira ngo ni bya bindi by'abantu bashaka gushyira agatwiko nanjye nabyemeye ngiye kuri space mu kanya kashize Godfather yakoraga space niho navuze nti ibi bintu usanga yapostinze video ntabwo ari ka gatwiko k'abantu nasanze yapostinze video ndavuga ni mu karabaye bya bintu nukuri nge numiwe ariko nge ikintu cy'ambere ndi kubona abantu bameze ba iki ni ikimenyetso kigaragaza ko ya mibare ya minisante yuko abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe ubwo kabera rakenewe hano hantu kabera rakenewe kizanye abantu kabera yaraje ravuga ati abantu bambara ubusa ibi bintu bibi byinjiremo bambikwa ipingu abantu bavuza induru buri muntu wese afite uburyo bwo kwambara bwe no mu muco nyarwanda bambaraga inshabureke n'ibiki abantu bamuvugiriza induru ariko nge nabonye ko kabera kenewe kuri iki kintu kabera gakenewe kabera garuke pe kabera se kuba mushyize noneho mu kuvugira mu kuvuga ko ari ashinzwe abantu ba harya ni
personal bodyguard guhuza aba bari abantu bakora ibintu bishinzwe bashinzwe umutekano w'abantu bari privé ama société ari privé aba bashinzwe ama za intercek kubihuza no rwego rwa police Patrick Kabera arakenewe kuri iki kintu abantu babishinzwe batuba bari badufashe Kabera garuke Kabera nagaruke ajya avuga ati kuwa mbere hari ibintu umuntu yatanga ndabafunga cyane kuwa kabiri ndabafunga kuwa gatatu ndabafunga hari ikintu umuntu ajyaga gukora akavuga ati Kabera aracyahari agatinya ariko ubu ngubu niba umuntu asiga avuga ati okay nabambaye ubusa byagize gute byararekemutse byararekeye ariko buriya ariko bira nabyo ndumva bira bintu bihanirwa erega dore ikibazo dufite nicyo ntaryo ntaryo oya iryo gukora biriya byabaye iriya video itegeko rihari ribihana ariko kwambara ubusa impamvu babarekuye nta tegeko rihari ribahana ariko umuntu wakoreye ibikorwa by'urukora za soni mu ruhame we itegeko rihari rimuhana ariko nge ndibaza wenda harya umuvugizi wa polisi uyu munsi nini uzaba nka wa muyobozi wihengekanya akana hantu ngo akakica niba ari mu kabari ariko ngo byarangye abaye umwere yabaye umwere ariko yarakariye ahubwo ikintu gihari bararebye basanga uriya muntu yapangiwe kuko nureba video yabayeho ukayanaliza uyisubiyemo ngera yisubiyemo inshuro nyinshi ndayanaliza uburyo umukobwa yaje akamwicaraho akaba ari we utangira gufungura ibyo hasi amufasha yarangiza agakora ibishoboka byose ku buryo we hano imbere ataraza kwiyambika ubusa ngo agaragare ndetse n'isura ntigaragare ariko bagashaka buryo ki bari bugaragaze uri kubikora biriya ni ibintu bigaragara yuko byari byapanzwe ubu bishinze ko ministeri y'umuco bayivanze ni ya siporo yaganje umuco oya hari ikintu gihari ni harya utuma twishima nyakubahwa ministre utuma twishima rwose twishima urubyiruko rwatangiye gusara rweruye ahubwo ni gute bararwegera utuma twishima ibingibi bituma nibaza inzego z'urubyiruko zihari ntago twaba dufite ikibazo z'urubyiruko zirarengana inzego z'urubyiruko ubukangurambaga burakorwa ariko muri iyi minsi hari ikintu cyitwa inzara cyari kimeze nabi niba inzego z'urubyiruko zari zihugiye mu gushaka uko urubyiruko rwiteza imbere bari bari gushakira amafaranga hanyuma mukabaca muri humye muti bahugiye mu byo gushaka ko twiteza imbere yo guhena mu muhanda iki si ikibazo arya twongere tuvune izo nzego zacu ngo izego nta kintu ziri gukora arya umuvugizi wa polisi uyu munsi ninde gushaka uburyo biteza imbere umuvugizi wa polisi bamwita ndebadi arya bamwita ndebadi twika cyane nka Kabera niyo mpamvu ubundi Kabera ntashobora kuzatuva mu mitwe yacu ubu rero rikumva nari ngiye kuvuga ngo umuvugizi wa polisi yitape hariya hirya arebe dogiteri Murangirwa Thierry ubundi bakora akazi kuko bari abantu ibintu bakoze birenze kwemera kandi buriya ushobora gusanga nkuriya mukobwa aje agiye kurega ati narahohotewe yaregwa gute se ariko wowe utega amatwi video hari mu ijwi ry'umudamu hafi y'ahantu bari kuyikodingira yavuze ngo dore ngo ari kumunyongera umukobwa nawe yari yishimye aza kuzana ibintu byo kuvuga ngo umukobwa ngo bamuhohote se wowe ngero uyirebe umuhungu yabanjije arahagara umukobwa wari gukora akazi yunami reka nkubwire umuhungu arabonye abafana babaye benshi aramubwira ati unama neza iziye imyunamo yo kuri iyi mihanda ntabwo turi buze kubishobora ibintu byabaye ibara ariko ngo amavuriro bayamaze amavuriro bayamariye ayangaya rero nayo yari ariho atariho none se wenda ya mavuriro none se ubwo ndamutse aha ubanza bavura abasinzi banyweyeho hari n'indi ngo sinzi ingungize izo nzoga umuntu nawe ubwe ntazi umugize kandi akaza akakubwira ati tuvura indwara ariko rero aba bantu fuwara ndinde ubundi iri vuriro aya mavuriro bimwe byari bikwiye hari ibintu abantu wenda ubu ngubu baraje hari umuntu umwe hari urubuga ndiho nagiye gukora mbona umuntu utari hano mu Rwanda
ahise ko arandika ngo leta ngo guverinoma y'u Rwanda ngo yahagaritse ngo amavuriro ngo ya gakondo ngo aga Rwanda ngo ubwo nta kintu kimaze ndamubwira atari ko witondera ikintu kimwe uri kuvuga ntago leta y'u Rwanda yahagaritse amavuriro yose gakondo uyu munsi yarakiri gukora ayo bahagaritse atagendera ku mabwiriza agenga amavuriro no andi ugasanga bakorera mu nzu yanzu isuku iri hafi ya zero ntushobora kubona ahantu umuntu ashobora kuza ngo abone ubwiherero none se ubw'iryo vuriro ikindi kintu cyari kikabije pe ubona ko rwose leta y'u Rwanda yakoze cyari gikwiriye ibi bintu byo kwamamaza amavuriro umuntu agiye hari ayobeje abantu ahubwo aba bantu sinzi impamvu bajye gukurikirana sinzi impamvu abantu bajye gukurikirana bayongwe basize banyira ya mavuriro ariko ubundi ujya wumva ibyo bamamaza nyine nibyo narengiye kukubwira buriya nubwambuzi bushukana abantu bafite aya mavuriro nabo bagakwiye gukurikirana umuntu agiye hari arahagaze ngo tuvura indwara zananiranye isa nawe hari umudogiteri baziranye nabonye yageze anyereka uwo mudogiteri nawe nukuza oya n'umudogiteri harantu twari twicaye turi kuvugana ngo haza umuntu ngo numva mwise dogiteri akora kubana akabasiga ibintu bikabarya ngo arabavuye reka twigarukire kuri amavuriro aya mavuriro nge mfite ikibazo uwo mudokteri wayise agutegeka kubaho utunzwe n'icyushyu gusa nawe uramuzi igikoma nta ntungamubiri kibamo nawe uramuzi se igikoma nta ntungamubiri kibamo urakubwiye umwana wawe warwaye gute ukamubwiye umwana wanjye aritsamura ati icyo ni igikoma n'ifu No aho ntagiye kuba muri babandi bari kujya babuza abantu ngo kurya ngo ibishyimbo n'imyumbati ngo biba byasambanye naramubwira ati umwana wanjye afite gripe itakira ahura na manjine afite kuvuga ati mujye muha abana inshyushyu gusa ayo mafu y'ibikoma mubaha niyo yisha abana abadogiteri baraza kureba nandi kuvuga tugarutse kuri aya mavuriro aya mavuriro njye impamvu nyakemanga ni ibintu bibiri njye ndemera ubuvuzi gakondo pe burakora hari n'abavuzi gakondo bakora ubona bakora as a profession urebye uburyo bavura kandi akakuvura ugakira ndaguha urugero nk'umuntu bita Rutanga rw'amaboko buriya ni umuvuzi gakondo ni filozofiya ni umuntu ufite ubumenyi mu bijyanye n'icyo twakita ibintu ubuzima bushingiye ku muco Patrick utararenga nkubaze ubuvuzi gakondo hari ishuri bwirwa mu cyangwa umuntu arabuvukana rirahari ndagira ngo nzakubwire rimwe tujyane ndi gusaba audience kuri kiriya kigo cy'umuco cya Rutanga rw'amaboko arabyigisha yigisha kuvura ntago simvuze ko yigisha kuvura ko sindamenya gusa mu byonzi ashobora kubigusobanurira kuko we ni umuntu w'inzobere afite inararibonye mu bijyanye n'ubuzima bushingiye ku muco kandi umuco wacu wa kera ntabwo twagiraga ubuvuzi bwa kizungu bugezweho twari dufite uburyo tuvura dukoresheje igicunshu umuravumba ibiki ariko ikibazo gihari ariko se koko ku buryo umuntu ashaka kukubwira ngo mvura indwara zidakira biriya byo n'ubumami biriya abantu bavaho bakavuga bavura n'umwako ngo tuvura hypertension tuvura diabete tuvura ngo n'umwako n'inyatsi karande zo mu miryango senga iyo karande ubundi iyo karande ibyatsi bijya kuyikuraho tujye tuvugisha iyo karande urebye ugiye gusesengura neza ibyo bakoraga nabo n'ubwambuzi bushukana n'ubwambuzi bushukana ariko rwose kuko niba uri hariya uryamye warwaye wa mugari gukira byaranze umuntu akajya hariya akamamaza ati mvura indwara zidakira abantu babeshye ngo tuvura indwara zidakira ubu nahise umubajije kuri wa mudogiteri yakubwira ko ari indwara wa mudogiteri yari yamubwiye agiye kumuvura ariko nuko bafunze harimo ni ngo ijabo byatwikaga kuba ahantu hakomeye cyane hari amafaranga
arabantu mubyeri arabandi ari nshuti zacu rwose mihangane hari abantu benshi bafashwe kundi kurebaga ariko yihangane ariko wafite ukundi nahandi azinjiza ariko ijabo ijabo ryari kwinjiza abantu benshi wabonaga ko bashyiraga imbere imbaraga cyane entertainment batezaga imbere entertainment cyane ntabwo byemewe ni naho bivira kuba ariko bateraga inkunga iyo uje kwamamaza ariko ikibazo sinzi impamvu batari barageze kuri ukweri natwe tuba turiyeho duki bafashe tuba twara kanje ariko nyine nta kundi gusa nge icyo nari kuvuga kuri aya mavuriro sinibaza aya mavuriro buriya ugikurikirana radio guturuka radio izi radio za radio dis ndinda ndarazamamarisha za flash za izo radio guturuka saa yine z'ijoro nta kindi kintu kiba kiriho no kwigisha mavuriro twebwe kirukane nyatsi cyane bari abantu bameze umutera kabariro neza bameze ubundi hari abantu man ntawe neyibuye nta numuntu ntunze urutoki bambabarira aba bantu bamavuriro bameze nk'aba bantu bigisha mboneza mu bantu ku maradio ugasanga umuntu yaje kuri radio ari kutwigisha ukuntu tubana neza n'abagabo kandi we ukuntu umugabo ugomba kubana neza umugore amaze gukora divorce shatenye oya iyi ari gusa kamari ntuze kuze mubeshye mwese nkubeshye reka nibye ngabya bindi byo muri bridal shower buri nazo zikuye kujya zikurikirana hari aho ndahakemanga yi bridal shower abantu baragenda umukobwa akagenda kicara hariya babagore bakamupakiramo bati nukuzuba kwa bazubaka gutya bigenda kandi asize rugurumana asize rwaka na ukavuga kuti nagiye kugisha inama uturiya muntu muri bradisha rwose yigisha abantu bakabyumva neza rwose naraye ntonganye n'umugabo reka nge kugisha inama rukabarura gurumbanye ubundi bari abantu abafite ukubabona nge hari nge mbona amafoto bapostinze ngo abantu bavuye muri bradisha nkareba guturuka ku muntu wa mbere kugeza ku muntu wa nyuma rurimo nkabona bose ni inkunda bigira ngiye bareka nkubwira abantu nemera bakora bradisha nkayemera abantu bagira gutya muzari muri ibintu by'amagambo rwose mujye mugenda mushashure naho ibyo bintu by'amagambo y'inama n'ibiki rwose izo nama mutugira namwe ingo zanyu zarabananiye turagize birabyo si ugusaka abantu ku ngufu oya ntabwo ari ugusaka abantu ku ngufu biriya nta gahato kaba karimo sibyo gusa ikintu nanone nemera abantu nemeranya nabo ni abantu mu gitondo sibyo babyuka yakoze plan y'ubukwe bwe umushinga rwose yawujuje neza na nama yakugishije nakibuga cyo mu gitondo ukabona gushyize muri groupe mu mazi imyaka 5 mutavugana nimero yawe yarayibitse ubundi mu gitondo ukabyuka ugasanga kunaze muri groupe ntakubwiye ati mfite ubukwe nakubwiye kujya gute ukajya kubona ukabona ari kumanuka message za groupe y'ubukwe ubuko kurabye nyibukije message za groupe y'ubukwe mu mazi imyaka 5 mutavugana yararongoye yagiye mu mategeko uri n'umugabo iyo muravuye mu mategeko aba ari umugabo rero kamariza tuvugisha ukuri uramutse utarantumiye ujya kumanika ikiganza ko hariya mba nzi neza yuko n'ubundi si ngombwa ko unyakira sibyo ariko basi nkamenya yuko wagiye mu mategeko kuhinduye sitati kutakira umusitiribatrice kubaye umugore mu mategeko none yajya kuba niyicariye ajya kubona nkabona uruvutu ngo uri muri gurupe ngo ukajya kubona kubona hejuru ngo gutegura ubukwe bwa runaka nanone uzi ikintu kikwereka ukuntu bari uzi ukuntu ikintu kikwereka ukuntu bari abantu baba bari seriye niba ubajije amakuru wahita akubwira ngo wuye ngo ibyo amakuru tubyihorere ngo tujye ku cyatu ngo turebe iki tureba narabahimye ngo turebe iki tureba hari umuntu umwe wayintereye mwejo bundi ndabaye maranye bita mfata akarinki ka ukweri times hari na gaji aho bahita bakora rimuvi hose oya ntabwo bakoze rimuvi ariko binciraguyeho umunsi wose kandi ikintu kibabaje uzi ikintu kibabaje umva ikintu kibabaje wowe iyo link uyishyizeho na kandi akagusapotinga uri bubone ya mafaranga yo kumutwerera akeneye noneho we ikiba kigaragaje ko ari amafaranga baje gukura mu bantu dore ikintu gihari arashaka kumusapotinga ariko ntakeneye kugusapotinga abantu tugerageze sibyo
twige gufashanya kuki ushaka ko nkufasha utamfasha udashobora kunsupporting udashobora kunsupporting ngo hari inki buri munsi nturayifunguraho n'umunsi numwe mu gitondo uramfasha njugunye muri groupe ngo mfite ubukwe mfite baby shower mfite what and what nina kuzana uko karingi akarinki ngo klikaho nguye ngo ibintago biturengwa okay nanjye ubwo bukwe bwa urwo rugo rwe ntago rundeba sibyo iyo baby shower yawe ntago indeba akantu uvuzeho mpise ko ntekerezaho fite contacti 2340 siri kuri WhatsApp sibyo ngashira rono hakuri ama share inzeri kuri stat umukaya ashobora kujyaho masanga hagati y'abantu 180 mu gihe cy'iminota mike cyane bikarangira byibuze byibuze status yangirebwe n'abantu 300 status yanjye ndagu posting ko ndibaza undi yishyizeho bize kumareza leta ndi gushaka kureba se ubundi izi nimero dutunze zigufasha iki zitumara iki niba dukundana tutaryana ryana ubundi bitwaye iki kubufungwe none hari nuko hari no hari nuko bazamye ari ukubaza mane ariko riko mbabwira abanyarwanda tugira mishya riducecetse tugira ishyari ducecetse uzi kubwira umuntu uti nsigaye ncururiza hanaha buri munsi yagucagaho iwawe aje kugusuhuza kugira ngo umusangire agacyayi niba muri abari soma muri sangire ariko kamubwira uti rero muri iminsi ntago ndi kubarizwa mu rugo nafunguye agashopa naha ukamara umwaka utaramubona kuri shop yawe abanyarwanda twagerageje tugasupportinga na nshuti zanjye ibintu uri gucuruza arabiha cyane cyane ubundi njyewe nabakwiye kuvuga ngo niba nshobora guterwa ishema njyewe ubundi mba mwumva wowe nutera imbere biraba ishema kubera yuko niba imbere yanjye ari abantu bagomba kubanza kwegerayo kugira ngo nanjye ngiraho nzamukira uburi kuvuga uba wavuye musesa niko bya dukwiye kugenda reka reka okay reka kwireba yose se niba waguze niba naguze internet nteye basi ifungure ite gukora subscribe ukore na like nusha gusige mu comment uvuga ati iki kiganiro cyawe nkurikije uburyo cyatangiye wenda gifite rero iyi niki nge nemera umuntu nkiritika cyane ngo mba ntegereje comment nziza gusa patriaka kara gaciye mu bumvishe mwumvishe sibyo ra mwumvishe abantu mu tugaruka ibugesera ibugesera ngo nyine izuba ryabaye izuba se bibintu ibi bintu koko turabigira duti naho se kabaye turabyitirira izuba turabyitirira imvura naho se kabaye ni nzara iri gutuma abantu bishura mu mu bidashoboka bagashaka ko bishoboka turabyitirira iki naho kabaye ibugesera ngo bari kwiyama abagabo basambanye abana b'abakobwa bishuye mu mwuga w'uburaya batagejeje imyaka njyewe ikibazo mfite ubundi abo bagabo nibo bagakwiye kwiyamwa cyangwa hakurikiranwa abo bakobwa oya muritse gakeye hari itsinda numvishije ngo ryitwa ngo sunika nabo sunika simbabara nabo nabo bana nabo bana oya reka nkubwire rero nabo bana njyewe aba bagabo ngiri kugira ngo abana b'abagabo bari kubarenganya aba bagabo bari kubarenganya buriya umuntu ajya gucuruza akeneye abaguzi sibyo ahubwo ucuruje ikitemewe niwe tureba tureba ngo ibintu uri gucuruza biremewe none se niba ngubu reka nk'urugero ndafata urugero rwa hafi ubu muri aka kanya Kamariza uraje usanze hano ndi gucuruza ibintu ngiye kuvuga ntabyo ngira nta nibyo ncuruza utagira uzabimbaza ugasanga ndi gucuruza imbunda kandi urabizi mu Rwanda ntibyemerewe gutunga imbunda kuko usanze ndi kuzicuruza bayigura nkikeneye nayigura ariko ukoze iki njye nimfatwa nzahanwa ku giti cyawe nzahanwa ku giti cyanjye nawe uhanwe ku giti cyawe kubera ko wacuruje ibitemewe bariya bana ni abaminere ariko izina ryawo ni ngiye niryo ryo kunyica ngo sunika simbabara none se niki gituma batababara urumva baramenyereye baramenyereye urumva umuntu yaza mu mwuga atarakoze training babanje
mbere yo kuza gukora mu kazi babanje gukora training ahubwo izo training ko tubibonye bagejeje ku isoko izo training zakorewe he ariko mwana iyo bwo nama bagifite ibazo ne hataje yavuze nyakubahwa utuma ikibazo uduhi byishimo cyane bose nyakubahwa minister nabonye uri kuru twahuriye muri parike ya Nyandungu mbona n'umuntu uri kuru cyane izinzego zose nazinjiremo reba programme za z'urubyiruko mure buryo mushyiraho izindi programme z'urubyiruko zoki urubyiruko urubyiruko rwere gutekereza kujyamo ariko reka nkubwire ariko izo gahunda zose reka rero reka ntitukarenganye n'abayobozi bacu ntabwo ari uko izo gahunda zose urubyiruko rwakabereyemo bize rwagahugiyemo ariko zirahari zirahari Alko ugiye kumbwira urabizi ko muri kwa 12 oya muri ku kwezi kwa 12 urumva hari training zizabera mu gihugu cya Kenya zigenewe urubyiruko rwiteje imbere waharaniye kwiteza imbere nawe mu mwaka utakwazajya muri zo training uzajyanwaho se no kwirirwa no kwirirwa usunika wa mugani urubyiruko rwateye imbere dufite rwiteje imbere rwiteje imbere none se nabariya babwisu ubuse ko weme ko wafashe mikoro reka nkubwire kutagiye gusunika cyangwa ngo ni mukarenganya inzego zacu nimuzirenganye imirimo yo gukora irahari sibyo ahubwo turi guhitamo inzira yoroshye ngende umuntu wemera ikintu bita opportunities ko muri iki gihugu dufite ama opportunities cyane ahubwo dutegereje ko urubyiruko rukangwa kugereza ibyazo umusaruro ariko ayo mahirwe nanone ntago agera kuri bose buriya nituzaga tuvuga strength cyo tuvuga na weakness kugira ngo aba banyakuboha nitugirirwe umugisha akabare bakuri kino kiganiro azamenye ngo hari byo tubashima bari gukora kandi koko pe bifite umuvuduko mwiza reka nko buryo ibyo buze bya training ejo bone nari ndi muri icyo bita African Business Hello ni nuko applying online nina giragije nda apply kanjira mo business yanjye inafatwa ariko vuba vuba sumozi nawe ndamwamamarije azashake agura kandi nyiri vuba vuba ejo ndabamuha $100,000 miliyoni 125 idolari niri kuri ku mafaranga 1,250,000 miliyoni 125 ubu aziryamanyeho ziri kuri konti zitangwa na Jack Ma Foundation na Alibaba yagaragaje ibikorwa nyine yakoze bikenewe gusapotingwa agakora akabona noneho iyo link dufite ikibazo nicyo nashaka kugira nkwereke rubyiruko dufite telefone zihenze tugura internet buri munsi ariko ntitwikoreshe ibitubyarira ahubwo turi kujya kureba ho ibigezweho nyine wa mugani by'uko basunika by'uko bagira gute nibyo duhugiyemo kuruta kujya gushakira amakuru abyara inyungu tukumva kuri internet za YouTube za Instagram za X ubwo za Twitter hariho ibigo byinshi bifite programme nyinshi zifasha urubyiruko sasa ariko icyo nashaka kuvuga kugira ngo nituvuga ibyo byiza tunagaragaza icyo ministeri y'urubyiruko ishobora gukora banyakubahwa abayobozi ba ministeri y'urubyiruko ikigo cy'urubyiruko kimwe mu karere gice ikigo mbona bakora gice kadufate kubiri hano hafi ariko katurebe bugesera ntago fata umwana uturutse muri mbyo ubaraza kwa attendinga service zikorwa ari kuri cya kigo cy'urubyiruko ntago ikigo cy'urubyiruko kuba ari kimwe mu karere ntago bivuze ko ari urwo urubyiruko ruhurira honyine hari icyo bita inzego z'urubyiruko buri kagari guhera mu mudugudu mu kagari kuzamura zirakora nge rero reka nkubwire inzego z'urubyiruko zirakora nkibona ibi bintu bya wisunika wibaba simba bara ibi bintu by'urubyiruko rukujya ku muhanda rukunamisha nyango ngo difavaye yavuze ngo ni dog style ariko rero ngo ni dog style reka ngaye n'abari abantu bashungere bari abamotari nabonye muri rya video bose kimwe ubundi hari abantu hari ukikiwa ugakubita cyane bakavana igendera mu muhanda cyane ariko
urahagaze ugiye gufasha kweri niki kwereka imitekerereze yacu ahaniri ibyo dukeneye kureba bihita bikoreka niba umuntu ahagaritse akazi ke akajya gushungera bari abantu ubona bakira mu internet akajya kuri site za pronovnavo c'est ça hakabaye kuba hari umuntu wavuze ngo nimukubite mukubite cyane mbere yuko nibyo twavugaga ngo bakabira barakenewe nibiki mbere yuko bo bose bahagera bawutuma twishima mbere yuko bahagera hari mwebwe abaturage weragabira nabyo byangiza umutekano abaturage tugomba kwirindira umutekano rwose ikiganiro cyacu babyumve biba bintu byateje umutekano muke mu muhanda bureminga utuma twishima ari gukora neza muri ya ministeri ayoboye ahubwo turi kumusaba kugira ngo bongere ibintu bitagatinze urubyiruko kabisa noneho bakangure ziriya nzego zo hasi abantu babona ibindi bintu bahugiramo ubundi twajyaga tugira kera ariko njye mba mbona abayobozi bacu tugeraho tukabarenganya sevre kuko ukurikije buri mwaka ntekereza ko hari amarushanwa atandukanye areba urubyiruko hari ayo y'Imbuto Foundation isiko bimeze hari izo za YF Connect kandi byose bihera ku murenge kandi ibintu birimo iki ni ibintu birimo inyungu kuki atari by'abantu bahugiraho bakajya guhugira muri ibyo bintu ibintu tuzabivugaho ubutaha kuko ngiye nabaye mu nzego z'urubyiruko uzadubwino tuzabivugaho ubutaha nzabahubwino kuko impamvu mvuze ngo nzabahubwino ndagira nkubwire ngo hari ubwiru buri kuri ibi bintu utazajya ubona ngo Youth Connect njyewe nabaye umuntu ufite ibikorwa by'indashyikirwa mpabwa speech imbere ya His Excellency nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ndi n'umuyobozi w'urubyiruko mu murenge kigihe twari turi mu itorero turi gutozwa nk'abatoza b'intore ariko sinigeze na rimwe natendinga Youth Connect mu kiganiro cy'ubutaha tuzabyinjiramo utubwira ko binyura mwakurikiye ibiganiro bya ikiganiro cyacu nge na Kamariza tubaha ibiganiro bitandukanye kandi mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu bya Quality Time like comment subscribe mukomeze mu video yacu kandi banasure Kamariza TV show musure Kamariza TV show mukore subscribe musharinge comment nimwe dukorerere hano kwa Kweli Times nta mutima mubi nawe tuba tumuhaye platform ikaze ku biganiro byacu kandi munasure www.kwelitimes.com ni ikinyamakuru cyandika cya Kweli Time murakoze cyane.